Rero nk'uko tumaze kubimenya, umwijima ni inyama y'umuntu yihangana cyane kandi ishobora no kugaruka mu gihe yari yangiritse, ugahagarika ibyari byawangije, ishobora kugaruka ikongera igakora neza, ikongera igasubira uko yari imeze. Ni ukuvuga ngo rero icyo tugomba kwirinda ni ukugera kuri rwa rwego umwijima ushobora kwangirika aho bitagira igaruriro, cyangwa ibyo bita cirrhosis. Ni ukuvuga ngo twebwe dushobora kureba ibintu dushobora gukora bikorohereza uwo mwijima wacu, kubera ko niba uzi ko hari ikintu usanzwe ukora mu buzima bwawe cyangwa ushyira mu mubiri wawe cyangiza umwijima, tuvuge nk'umuntu unywa inzoga nyinshi cyane akazinywa buri munsi akaba zimaze igihe kirekire, ubundi uwo muntu yakagombye no gukora ibindi bintu bishobora gufasha uwo mwijima kugaruka cyangwa ugasubira mu buzima, ugasubira kuba neza uko wari umeze kera. Ni ukuvuga ngo niba unywa inzoga nyinshi wakagombye no kwiyitaho cyane kurusha abandi bantu. Igitangaje ni uko hari ugiye usanga nk'umuntu unywa inzoga nyinshi ari nawe usanga anywa arya cyangwa anywa ibiryo cyangwa ibyo kunywa birimo amasukari menshi cyane, kubera ko buriya alikoro cyangwa inzoga itera inzara. None umuntu yabo yakumva agize inzara agahita yifatira ibisukari agahita abishyiramo, ariko nk'uko twabibonye mu bintu byangiza umwijima, yaba isukari yaba n'inzoga byose bishobora kuwangiza. Rero twebwe reka turebere hamwe ikintu twakora kugira ngo dufate umwijima wacu neza, cyangwa tunawuhanagure tuwufashe gusubira uko wari umeze mu gihe utarangirika. Ni ukuvuga ngo umwijima wangizwa n'ibyo dushyira mu maraso yacu cyangwa mu mubiri wacu. Noneho reka twite ku byo kurya. Ibyo kurya dushobora gufata bikadufasha mu kurinda umwijima wacu harimo imboga. Imboga zose muri rusange ni ingenzi cyane, ariko noneho hari imboga bita cruciferous vegetables. Izi ni imboga ziba zisa n'amashu. Izi mboga zimeze nk'amashu, tuvuge nk'izi bita shufurere cyangwa izo bita puwavuro cyangwa izo bita ibiringanya. Izo zose ni cruciferous vegetables zifasha mu kurinda umwijima wacu cyangwa no kuwufasha mu gukura ibintu bibi mu maraso yacu. Ibi ikindi navuga kirinda umwijima wacu ni beterave. Beterave uko mubona gutya isa n'umutuku, iriya beterave ibamo intungamubiri zifasha umwijima mu kwirinda, ikarinda uturemangingo duto two mu mwijima kwangirika. Ikindi navuga nicyo bita garlic cyangwa tungurusumu. Tungurusumu nayo buriya ubushakashatsi bwerekanye yuko ari uruboga rwiza rwo kurya rukarinda umwijima wacu. Ikindi ni avoka. Avoka buriya ibamo amavuta meza afasha umwijima mu gukura amavuta mabi mu maraso yacu. Ni ukuvuga ngo icyo bita cholesterol ariyo mavuta ndi kuvuga. Cholesterol ibamo ubwoko bubiri, hari cholesterol nziza hakabamo na cholesterol mbi. Rero iyo cholesterol mbi yabaye nyinshi mu mubiri ni ahantu uzagira ikibazo cyangwa ukagira ibyo bita fatty liver, iyo cholesterol ikagenda ikuzura muri mu mwijima wacu noneho ikawangiza. Noneho iyo avoka rero yo ifitemo good cholesterol cyangwa cholesterol nziza ariyo mavuta meza, urumva nayo idufasha mu kurinda umwijima wacu cyangwa no kuwuvura muri make cyangwa kuwuhanagura. Noneho ikindi navuga ni icyo bita mushrooms cyangwa ibihunyo mu Kinyarwanda cyangwa imegeri. Ibintu byose ni ibihunyo babishyira muri mushrooms. Ibi nabyo bifasha mu kurinda umwijima wacu. Ikindi navuga ni ibyo bita olive oil, ano mavuta ya olive cyangwa ibyo bita extra virgin olive oil. Ano mavuta ni meza cyane. Impamvu ari meza cyane kandi mubona wenda anahenda kurusha yandi, ni ukubera ariya mavuta baba bayateguye nta kindi bashyizemo
uretse bayakuye mu mbuto za olive. Wenda hano mu Rwanda ibyo biti ntabyo tugira, ariko izi mbuto nizo bafata bagasya bagakuramo aya mavuta. Aya mavuta rero abamo n'ubundi ya cholesterol nziza kandi nta bindi bintu bivangiye. Buriya ari amavuta asanzwe dusanzwe dukoresha asanzwe y'ubuto, hari mu gihe twavuga yuko ntago ari meza cyane kubera ko buriya avanzemo ibindi bintu byinshi kugira ngo bagabanye amafaranga yo kugura amavuta. Bafata ibintu byinshi bakabivangavanga bagashyiramo hariya mu buto. Rero uriya buto kubera ko baba bavanzemo n'ibintu byinshi n'ibindi bishobora kuvamo ibyangiza umwijima, ariya ntago navuga yuko ari amavuta meza cyane ku mubiri w'umuntu. Amavuta meza ku mubiri w'umuntu ni olive oil. Ino olive oil bavuga ko n'akantuza kamwe agaspuni kamwe cyangwa akayiko kamwe kayo muri salade yawe gashobora gufasha umwijima wawe mu guhanagura amavuta mabi yo mu mubiri. Ibyo ni ibintu dushobora gushyira mu mubiri wacu turya kugira ngo tugerageze guhanagura umwijima wacu. Nk'uko rero nari kubivuga, kwita ku mwijima wacu ni ingenzi, ariko icyo tugomba kwitaho kugira ngo dukize umwijima wacu ni ibyo dushyira mu maraso yacu, harimo ibyo turya. Ibindi ni ukwirinda gufata imiti myinshi cyane, ibindi tukagerageza no kunywa amazi tukabaho ubuzima bwiza. Niba ushaka gukomeza kumenya byerekeranye n'ubuzima bw'umwijima no kuwitaho, urakomeza urebe ino album, ubundi amavideo yose nayagushyiriyemo kugira ngo ubumenye wiyungure ubumenyi. Murakoze cyane.